Kuri nawe yarishongoye cyangwa se mu yandi magambo niyo byane babati ni iki ngo ni igisenge cyishongora kuri fondation nta wamenya sasa mu byukuri rero uwo bita Harmonize yishongoye kuri Diamond Wangiwe nyine guhatana muri Grammy Awards. Sasa mu byukuri Harmonize yagaragaje ko nyine Diamond Platinumz bamaze nyine igihe batajya nyine imbizi atari umuhanzi uri ku rwego rwo kujya muri Grammy Award. Yasabye rero guhatana mu nyine uyu mwaka ntibimuhire. Sasa mu byukuri Diamond yari yasabye nyine guhatana muri Grammy Awards mu byiciro nyine birimo icya Best Music Video na Best Music Performance, ariko nyine ntiyagira nyine amahirwe yo gutoranywa nyine mu bahatana uyu mwaka. Sasa mu byukuri rero Harmonize yagaragaje ko ibihembo uyu muhanzi mugenzi we nyine atari ku rwego rwo kubyitabira. Sasa mu byukuri yaragize ati ntabwo watwara Grammy Awards kubera gusuhuza nyine cyangwa gusuhuza abantu gusa. Mu yandi magambo rero nzicyo bisaba ngo umuntu atwari ibi bihembo bisaba kugira nyine abantu banyabo kandi badasanzwe bagukorera nyine ibihangano. Sasa byukuri uyu musore avuga ko nkuko nubwo nyine Diamond akunzwe muri Tanzania iwabo kumenyekana ku ruhando mpuzamahanga bikigoye kuri we kuko burya ngo bisaba nyine impano ya nyayo kandi bigoye gukumira. Sasa byukuri yaragize ati ntabwo bita kuri wowe gusa cyase kuri wowe gusa ubwo bo bumva nyine imiziki gusa. Niyo mpamvu rero mbizi ko nyine muri 2025 na 2026 nzaba ndi muri Grammy Awards kandi nzatsinde rwose. Sasa byukuri aya magambo rero yateje impagarara ku mbuga nkoranyambaga, bamwe rero basubiza Diamond mu yandi magambo utaragira nyine icyo abivugaho. Umwe rero mu bafana yagize ati mu byukuri Diamond ni icyitegererezo, ntabwo asabwa nyine kugira icyo akora ngo yemeze abantu. Mu yandi magambo rero kuva nyine muri 2019 ubwo Harmonize yavaga nyine muri WhatsApp Records ya Diamond birumvikana yamufashaga nyine umuziki, asigaye yishyuye cyangwa yandi magambo agasiga nyine yishyuye miliyoni 500 z'amashiringi ya Tanzania. Mu yandi magambo rero yatangiye kujya nyine mu ntambara y'amagambo n'uyu muhanzi. Sasa mbikuri aba bahanzi nyine bagiye bakorana ibihangano byafashije Harmonize nyine mu rwego rwe rwa muzika. Sasa mu byukuri rero no kuvuga ngo muri 2019 nibwo Harmonize yavuye muri WSB ya Diamond birumvikana wasabi nyine ya Diamond Platinumz. Mu yandi magambo asigaye rero yishyuye miliyoni 500 z'amashiringi y'amatanzania. Yemwe ngaho rero rubanda rugira yapa ndabakunda ariko namwe mujye mwimenya ariko ubundi dusubire buta.